Banzu Wagiye nawe. Wagiye nawe ingumi eshatu eshatu. Noneho mwabibonye ndakomeye bya hatari. Sinkomeye muvuga ati ngo yego urakomeye. Yego urakomeye. Yego urakomeye. Ngiye kubigisha kungufu noneho. Igume hano ashakamo hano. Ariko wagoroye gorora gutya. Gutya gufunga funga ingumi funga ingumi. Gorora funga amaguru funga amaguru funga hasi funga hasi. Wagoroye. Rimwe. Rimwe. Kabiri. Kabiri. Gatatu. Gatatu. Kane. Kane. Gatanu. Gatanu. Gatandatu. Gatandatu. Ariko twagiye rimwe zamura akangaka rimwe aka kabiri mukamanure gatatu zamura aka kane kamanure twagiye kuri wowe rimwe kabiri gatatu oye twagiye rimwe kabiri gatatu kane. Iyo moto twayivuyeho mwese mwese muzi ko harya ni karate ni karate twagiye rimwe turebe turebe ninde ninde uravaho mbere y'abandi nawe egoreye twagiye niba wavuyeho ukandi kaguru ukandi kaguru hindura hindura karindwi nakuye twagiye kuri karate hetsa muhite mufunga mwafunze mufunge gutya mwabifunze mwuname mwese twagiye tuzamuke. Mwabonye ya filime twabonye cyagiye? Yego. Si yari nziza irimo karate? Yego. Yarimo karate nyinshi cyane. Yego. Ariko nayo indi twabonye nijoro nayo yari nziza. Yego. Nayo indi bagi na kirishi twabonye byari birimo karate nyinshi cyane. Sibyo? Ngo muhaguruke ninde ushaka kwiga karate hano ngaha? Ni jyewe! Ngo muhaguruke muzikore. Oya, mwari muri kwiga karate? Yego. Oya mukomeze karate ndazikunda cyane. None se aryo ngo ubu muri bangahe? Muri batatu. Muri batatu. Mbarira mbarira aba bakinnyi, mbarira mbarira. Ni bangahe? Mukunda karate se? None njyewe nzi kung fu, nzi karate, nzi imikino yose ndayizi. Mwari munzi se? Yewe nyina kungufu. Uzi filime nakinnye ni nyinshi cyane zinjago nago. Zose ntabwo muzizi, ntabwo mwambona. Izi pusi? Urashura none mu kanya ibintu ngiye kubakorera. Ngiye kubigisha karate zose. Yaba iziyanuza za zindi zizo. Uri kumva? Zose nzibigisha, zaba za zindi zo gufata inuza ukahita ugira gutya. Ukahita uhagarara mu kirere, ukahita uzamura. Uri kumva? Zose ndaje nzibigisha. Muhagarare ku murongo. Muhagarare ku murongo. Uzi ukuntu ngiye nkomeye? We nguhaye ingume eshatu. Banza Kwagiye nawe. Kwagiye nawe ingume eshatu. Noneho mwabibonye ndakomeye bya hatari. Sinkomeye? Muvuga ati ngo yego urakomeye. Yego urakomeye. Yego urakomeye. Ngiye kubigisha kunguku none. Ako se ibi biti byanyu turayigira hera. Nimuze hano mbere. Hagarara gutya. Nawe uhagarare gutya. Twagiye. Ufunge gutya. Mwese. Muvuge ichi. Wotsa. Mufungura. Fungura nawe. Amaboko hasi. Tugiye kwiga iki? Karate. Tugiye kwiga iki? Karate. Tugiye kwiga iki? Karate. Urakoze cyane uro twagiye. Mumanuke muri mahobe. Mumanuke mwicare. Mwicare neza. Zamuka. Mwicaye. Hindura akaboko. Hindura akaboko, twagiye gutya. Tuzamuke tuhite dufunga rimwe. Igume hano, ashakamo hano. Ariko wagoroye, gorora gutya. Gutya, gufunga, funga ingumi. Gorora, funga amaguru. Funga hasi. Wagoroye. Rimwe. Kabiri. Gatatu. Kane. Gatanu. Gatandatu. Ariko twagiye rimwe, zamura akangaka rimwe, aka kabiri mukamanure, gatatu zamura aka, kane gamanure, twagiye kuri wowe rimwe, kabiri, gatatu, oye twagiye rimwe, kabiri, gatatu, kane. Iyo moto twayivuyeho mwese. Uzi ko ufungiye harya ni karate. Ni karate twagiye rimwe, turebe ninde uravaho mbere y'abandi nawe. Ego twagiye niba wavuyeho ku kandi kaguru, hindura kariya yakuye, twagiye kuri karate. Muhita mufunga, mwafunze, mufunge gutya. Mwabifunze, mwiname mwese, twagiye tuzamuke. Ariko uri gusiga kandi ndashaka ko mbigisha kuko noneho twagiye ureba iya gutya. Turebe ukuntu mwese mugiye kuzikurayo. Reba iya gutya, reba hano yavuye, igiye kwikiza gutya. Wazibonye? Zafungiyemo hano ngaha. Zafungiyemo hano. Mu hano. Zifungiramo hano ngaha. Zifungiramo hano ngaha. Wabibonye? Utso. Rimwe. Muzikureyo kwa ari ebyiri. Mwazikuyeyo muzisubizeyo kwa ari ebyiri. Nabibonye no. Nabibonye karate murayiga neza cyane. Twagiye kuzinjanga. Yakwigishije karate nziza cyane ikoreka. Yinyereke. Wazibonye zo tugiye kwiga. Dushaka kwigishije izihe? Geti cyo mwarimu yarazigisha. Wowe yakwigishije izihe? Uwo mwarimu arakaze. None uri kuvuga ati ndashaka ko muzana na za zindi za gutya. Njye ndabigisha kung fu nyinshi, mwasonye za gutya. Uri kuzibona? Duhita tuzikura tuzigarure gutya. Uri kumva? Duhita twongera tuzikure tuzizane gutya. Yakwigishije izihe karate zose nyereka. Za zindi za gutya. Ikibazo ziriya nizo uzi zonyine kandi ndashaka kukwigisha izindi. Twagiye. Mucyo muri mudu itse. 1 1 2. Wowe bite byawe? Ni byiza nyakubahwa. Hano hari igisirikare uri gutoza hano. Hano muratoza igisirikare. Njye nawe ndi gutoza kung fu bano bana n'abana turaziranye, situziranye. Sinzi kung fu. Sinkomeye. Subizi sinaberetse za zindi z'imarage. Sinazi. Mujya gusara. Ntabwo naje gusara rwose. Hano hari igisirikare gihari. Aba bana. Hano mu kigo cya gisirikare. Nzi kung fu rwose ngende. Muratoza ibiki hano? Situra kubatoza karatera. Umwereke karate ariko wari umashije kumenya. Banza umwereke ya migeri. Ndimo ndavugishana. So ndi kuvugisha. Nyumva. Ariko nari ndi kubatoza. Hano mu ishuri se. Hari ikigo cya gisirikare batozamo. Si mwamvugane, si turi inshuti sinanije kubatoza karate. Ndi kubwira ngo ici. Ufunye. Subize n'inshinwa zose ko nazibigishaga mbabo. Sinazibazaniye nizo gutya sinabigi. Kugikanura ibyiso byacu gukuntu narinje kubatoza nabonye babo bari naciye hano munsi y'urugo. Uzi karate. Kambanza gusobanurira. Uzi karate. Ndazumva ndazizi cyane n'izi nyine naciye hano ngambo numva naciye hano munsi waciye wakigurya hara munsi numva abana bari kuvuga ku bintu bya filime ngo bakunda karate. Ita nibuka ko mfite ceinture noire ceinture blanche. Ceinture nayisize mu rugo ko ntago nari ko ndabatoza. Ko naje gutya naringiye hano hirya y'agasoko numva bari kuvuga ibintu bya karate. Uzi karate ngo uzi karate n'ukuntu usaho. Uzi karate. Imikandara ingahe? Imikandara irindwi. Ingahe? Irindwi. Wa mbere uri he? Wa mbere bawuje n'awanika. Mba ku gasozi. Mba mu rupangu ariko nyine icyo gihe nari ndi mu rupangu rutuyemo abajura. Umukandara wa undi bafunga abantu baba master. Ubu ngiye ndi master. Nize mu mashuri ya iki kingaragaza kweze karate. Ngiye ku inkoni zose n'ahantu hose ndakomeye. Urakomeye cyane hose. Warya amasi ndebe kuzi karate. Ryama hasi ndebe kuzi karate. Ryama hasi. Ndyame hariya. Hose si hasi. Hasi si hasi. Hano harahengamye. Mwose bisaba ahengamye. Bisaba ahantu hahengamye se. Ushobora gukubita sonda tete nakahita ngira nyine ibicu burimo. Reka turyame hano. Aryamira inzoka. Ngiye karate ndazizi. Ngiye ni ukuri karate ndazizi. Nizi karate ubu. Ndazizi. Ndazizi. Irapombaje 10. 1 2 3 4 5 6. Uditera nk'unkuru rwagwa sha. Oya naryo zazigeze kuri zingahe? Ntabwo n'urwarwa. Reka nze mukubitire veri none. Urimo uratetera bimeze. Oya ntabwo ubutaka ntabwo buringaniye. Hano ntabwo wagoroye. Noze kuhinda imishyitsi. Kuhinda imishyitsi. Reka nze ngiye gukore pompage veri none tubyemera. Ukoreze ibiganza. Reka none ngukore n'iz'umutwe. Uteka mitwe mwihaye muri no minsi bimeze gute? Reka ngukore pompage z'umutwe. Pompage z'umutwe. Ngiye none kwereka ko jewe ibintu mba nkubwira ariko kuri. 1 2 4 4. Sibyo ni ibiganza. Ibiganza akoresheje. Nari ngo ugikoreshe ibiganza. Nari nzi ko nyine ibiganza bituruka ku ngumi. Kumbona uhenereza se nk'ugiye gucukura umutwe wowe bimeze gute? Kuri muhenereza. Ndi kubikora. Ndi kubikora. Ndatera pompage veni. Ndazizi. Reka ngukubitire pompage. Nazize mu ishuri nikiri kwiga kungufu. Nakubaje sentire ufite zakuyobeye. Iki kinyemeza kweze karate. Nari mfite sentire black na noir na red na blue n'icya umweru we bawunyibye nanitse. Uba mu gihuru se? Mba mu gipangu. Ahantu ugira uba? Kamzuke. Amaguru hejuru. Kamzuke. Amaguru hejuru ati goryo. Amaguru hejuru. Amaguru hejuru. Oya. Cyangwa nabwo urahinda imishyitsi. Reka nkwereke noneho akandi kantu ngukorera. Yewe ibintu byose ndabizi. Nize mu mashuri menshi. Nize mu mashuri ya Kaminuza, niga mu mashuri ya Zahehe, nize mu mashuri yose ku none reka nkwereke ikindi gihano. Ngiye kujya mawo mva nkubwire. Waba mfite umukino wo kuza gukina nawe. Aho naje gukina njye nawe. Ubundi urupangu rwinjiyemo gute? Mwebwe mudushimutira abana. Sirata simubizi ko nzi kungufu. Ahubwo waturutse. Cyaturutse iki gisambo? Ntabwo nzaho cyaturutse. Ninjiye mu muryango. Nta bintu babashukishije. Nta bintu babahereje abashuka. Nta kintu baduhaye. Sinabigishije kungufu gutya se. Simwe Sirata si wowe wabonye za kungufu. Bo bazimenye. Nawe wahise uzibagirwa. Ariko none abana nibyo. Nawe kungufu nakwigisha wazibagirwa. Ntabwo ndu nakwigisha karate nyinshi cyane. Ntabwo ari nyinshi cyane. Yabaze ugacyanze. Ikuremo inkweto. Ugiye kuzikara. Nagukuramo inkweto. Ngwino. Jewe ndi igisamagwe. Utitira se, hagarara nk'umugabo. Hagarara ku maguru yombi. Ugiye kuzikara. Ndakwishe. Kwishe ndakase. Ndakwishe none ibyo wigize. Wallahi. Atuzi nizi. Narazize ni ukuri kera cyane. Uziga he? Uziga he? Karatuzi nizi. None kamuzanire z'igisamagwe. Z'igisamagwe ndabona arizo zikora. Z'igisamagwe none nizo zikora. Gira.